Reka mbabwire nyine. Yewe, reka ahubwo ngende nanjye. Ubwo nyine ngende, tugende, nyine tugende, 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 tugende. Ay, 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 ay. Bwakeye, kadeba kadeyi njya gushaka ubwatsi bw'amatungo. Akanyejuru uko mbese nagasize. Kagende njya gushaka ubwatsi bw'amatungo. Wewe ndahera, ndi kubona ubwatsi bwabuze amatungo, ndagwisa byarura. Ese hagize umuntu utanga no muri iyi mibyuko ahe byandangiza n'imbwebwe inaha ngo zibayo. Kanahire vuba, tunguze uburyo umwete zamuke. Naha ngo habayo n'amadubu, aha ngo habayo n'amadubu pe. Amazi ubu se koko hariya hirya ndi kubona hariyo n'amavoka. You don't know. You don't know why it's going on. Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́. Be nyirayo nsanze bwapfa. Ó sùn nìyẹn. Muri iyi minsi nayahanura nkayataraga, najya ndayarisha n'ibijumba. Umva, ngiye kuyahanura, umva, ndayapakira mw'abantu mwese. Cyo ngaho. I want problems always. Nabagahe mbese ndashobora kurira ra? Be nyirayo yansanzemo ama. Nyirayo yansanzemo yandindagiza. Akigezemo sha, uko kigize banze nyahanure, banze nyahanure. Uretse banze nyahanure, banze nyahanure sha, cyanzunguze kimanure, kangire vuba. Ndayahanura, muri iyi minsi ndaba ndimo neza. Ni nk'Imana imbwiye ngo nze nzinaha, ubundi aya nahagije. Mbese ndamanuka ute? Mbese ndamanuka ute? Dore n'indi nini we, ubu nayigeraho ute? Help me, help me, help me, help me. Una ni If they carry me, they go where I no know. Bana yanjye. Don't run, don't run. Murife, Murife, don't run. Hey, Murife, don't run. Naje kwishakira avoka. Ndabona nzibonye. Gume yiki? Nze manuke. Wowe nta rusoni. Ariko wari uzi iki giti ni njye ukirinda. Wa mwana we, nge nyirazo yarambwiye ngo Reba ko kuri tuzi. Ndaze niciremo izo kurya. Amamagare boss wawe. Yewe, nyirazo yarabimbwiye, none uramuhamagara ngo wamwihoreye. Bahoraga baziba, none abaziba ni abafasha. Kamanuke tuvugane neza she. Halo. Naribi. Fashe igikorwa cy'ikijura nyine cyari kiri kuguhanurira avoka. Ngo Cyari kiri guhanura avoka. None se weho kandi ndi mu uri murima. kumuhamagara koko se? Avoka y'ikijura nagifashe ni igisaza. Uri kumuhamagara? Utazi utakiba. Gifate, gifate, kitagucika, ndaje, ndaje. Nyifatiye mu giti bahoraga baziba. Avoka zose batwaye. Igomba kuzishyura. Eh, ugifate, ndaje, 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 kitagucika. Igomba kuyashyiraho. Nyiri iki giti. Kitagucika wewe, ndaje, ndaje. Banguka, Karamika. banguka, bagera sawa. Eh. Sekura, ndakura. Cyangwa nkagutuma. Nabanguke, nabanguke. Ndagukubita aka kantu. Ukankubita noneho ntabwo baza ndafunga paka. Dore ngiki, dore ngiki, Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Ubu icara vuba, niki icara hasi cyangwa umuntu agiye kubita. Icara vuba. Telefone yanjye. Ngende nanjye kwirira kuki. Yewe we, amavoka yarayamaze. Vokenye, vokenye. Igiti. Akira phone yawe. Ujya. Enda phone yawe rwose, nta rusoni. Bazampamagare. Nicara, icara. Ubundi twaramujyanye. Nta rusoni. Kayuya noneho. Eh, zana ko kayuya vuba. Njye narindi kwiyahirira ubwatsi hano haraguru. Ubwatsi. Narindi kwiyahirira ubwatsi hano. Uzi aya mavoka, uzi ko bahora baziba? Nta rusoni. Nikizi azitora, ntazitoragura, azigenda, ntazitoragura, zitoragure, zitoragure mana. Urumva gifite Urusaza rw'iki gihe, abasaza b'iki gihe bariba koko. Toragura vuba cyangwa umuntu agikubye. Nta rusoni wa ibisaza by'iki gihe. Baragiye barazimara. Wari uzi amafaranga yose baciye ndinda bakaziba bakazigira, ugomba kuyashira, urayashiraho. Wagisenzi wa maheru wa mabyiwe ko kimeze. Abasaza nibo tukijyane. basigaye. Zingahe? Zingahe? Wa muginga we. Uzi amafaranga umuntu aba atakaza? Zivamo. Oya, voka. Uzi amafaranga twatakaza? Byakarinze kugera mu buyobozi. Nta navoka n'imwe nyijya muri iki giti kubera mwewe. Uri kumfata cyane ukakira. Wamusenzi wawe, umuntu yanagukubita n'ibyanwa bibi. Uzi ko umuntu yanabikubita, ariko ubundi twamujyanye ku Uzi kagari. ibyo ari byo wowe uri gukina? Ibyo ari byo. Uzi ibyo uri gukina nabo? Mwambabariye mwe, ubu mugiye kunjyana mu mudugudu mu nkiko. Karindagira, karindagira wa maheru ibisaza by'iki gihe. Tujyane. Ingangi z'abasaza. Ubundi Abana aho hajya abasaza. Ubu ndi kumva nahita nyiba. Tukizamure, tugende, tugende, tugende. Narasoni. Ariko ubu ugifashe manzi ujye kureba igare. Naribi, naribi, genda. Ariko ubundi ko nemeye kuriha, mwandekura. Wemeye kuriha ibiki se? Wemeye kuriha? Yewe, ndabariha, ngenda bariha. Uraturiha, reka tukujyane n'abantu bakubone Nyine. ku buryo n'icyizere bakigutakarira. Ubu umuntu w'umusaza, abantu bazajya bavuga ngo iki? Genda kujya imbere. Mwabana mwe. Cumi yanjye. Mwambabariye. Karindagira, ibisaza by'iki gihe byiwe. Ariko buriya muze ku myaka ufite koko ugatinyuka ukajya kwibavuga? Ariko ngewe nimba nari ngewe narindi gushaka voka Yewe, wanakiba n'ikintu yo kigaragara kujya vuba. kwitarira. Gutara se uzi amafaranga umuntu abona ukuntu Voka eshatu se wazicuruza? Shahu, tugenda, karindagira. Mwe mwigisha ingangi, wowe uracyunga umusaza. Ariko abana b'iyi Abasore mwe. Mwe muhagarare aho ngaho mwe. Mwana baba, mwana baba. Hano habaye iki? Nari ndimo kurinda iki gisaza nyifashe kiri kutwibira voka, mpita mpamagara boss uyu nguyu. Yewe. Ibintu byose yarajyana. Nsanze zihanuye. Kandi tugusanze mu giti, tugusanze mu giti. Muzakore. Umusaza umwana tugukurira igiti. Umusaza gifite nka metero 800 tumusanze. Yewe, nsanze zihanuye. Cyangwa wagira Uri kuniga, uri kuniga. Nikijya tukijyane ku kagari, njye ntabwo. Uri kuniga. Imbere. Umva, reka mbabwire nyine. Yewe, reka. Umva nyine, ngende tugende. Mana yanjye. Yewe, ubanza cyakarenze pe, ariko dore igisaza kiri kongera cyamize ifarashi. Uzi ko zose yazigenda, araduzi zajya yamize ifarashi yo kanyagwa. Kiriya gisaza ariko ariruka, ariko mwirukanse. Garukiye iyo yaransize burundu. Ariko uriya murimo ntabwo kizawugaruka. Arirukanka ari iki? Kiri kwibavuka.